Hello, turabasuhuje mwese rero imunsi ngiye kubereka uburyo wabika ba contacts bawe bose kuri Google ku buryo utazongera kugira no mubura telefone yaba yatakaye cyangwa se yibwe. Ikibanze ugomba kuba ufite no kuba ku account yawe kiyifite. So iyo ugifite ku account birashoboka. Kuko icyo usabwa tugiye kukwereka uko bikorwa. Icyambere usabwa no kuba ufite Google account. So iyo ufite nkuko mubireba aba bose niho bari. Niba ari yatangira. So icyambere usabwa no kuba ufite Google account muri hangana nari mbaye busy ho gatoya. So noneho ndagira ngo mbereke uko bikorwa akantu ku kandi. Uko bikorwa akantu ku kandi ndagira ngo mpagarike telefone kugira ngo mubashe kubisobanukirwa neza bitaza kubayobera. So icyambere iyo ugiye kwandika nimero ikibanze ugomba kwitaho ni ukumenya ngo ntabwo urasavinga kuri simukadi, urasavinga kuri email. Kandi ikizi iyo usavinze kuri email no kuri simukadi kuri telefone isigara ku buryo ukwemerera guhamagara. It's okay. Noneho rero ngaho tujyane intambwe ku yindi. Iyi ni nimero y'umuntu ngiye kwandika. Murareba ngiye ntese ufite muri Dr. Phone reka nongere hindi rimwe kugira ngo bize gukunda ntahari nshya. Yukanze kuri kara ko kwandika mu contacts mushya nkuko bisanzwe uramanuka ugakanda hangaha create new contact. Noneho iyo umaze kuhakanda mbere yo kwandika hizina ujye witegereza aha save phone. No twereka ngo tugiye kwizandika kuri telefone ariko telefone nyinshi biraba byanditse mu hano nga nkaha nabwo nta kibazo akenshi ariko kuri default yabenshi usanga hariho iri jambo save to sim card uku nguko. Okay, ugasanga bari kwerekana yuko agiye kujya kuri sim card. So icyo icyo nicyo ugomba kubanza ugahindura bazoka reba hariya. So reba hariya icyo ugomba kwitaho reba hano bari kutwereka ko ari kuri sim 1 icyo ugomba kugihindura ugakandaho ukemeza kuri email ushaka. Reka nemeze kuri rero ya Dr. Phone n'ubundi kandaho ibyo bitweretse ko iyi nimero iri buze kujya kuri Google account. So ubu noneho wakomeza kandika nkuko bisanzwe ukongeraho amazina nkuko ubyifuza. Ubwo mbigize mu nshamaje iyo bitaza guhura n'indi ririmo reba hafi. So iyo umaze kuyandika kuko ndateganya nkuko mubibona ubwo noneho ujya kuri save nkuko bisanzwe. Murareba bari kutwereka yuko igiye kuba saved kuri email ntabwo ari kuri sim card. Noneho ukanda save nitujyana gatambwe ku kandi urabibona zamaze kujya muri mobile phones kandi no kuri email tubikwa ko zamaze kugerayo. Reba hari ayo ndateganya. So iyo umaze muranyihanganira rero nagiye mbabize cyane. So ubu tumaze kuzandika noneho urugero tuvuge ko tumaze kwandika nimero nyinshi ariko telefone ikaba yatakaye nangwa se ikaba yibwe. Icyo ukora ni iki rero? Ya email yawe niyo ushyira muri ya telefone nshyashya. Iyo umaze kwishyira muri ya telefone nshyashya rero email yawe uyizi na password uyizi icyo ni ikintu cy'ingenzi utagomba kujya wibagirwa. So noneho uhita ujya kuri Google maze kujya kuri Google ushobora gusachinga ijambo ryose ushaka wenda ugasachinga iringiri nye sachinze kwiga gukora telefone. Noneho ugahita ukanda hariya mu nguni murareba hari ifoto ahangaha kandaho izo ni za account. Noneho ugiye guhitamo account ya induzi wanditseho za nimero z'abantu bawe twe tuzi neza ko twayanditse kuri Dr. Phone singi ubwo iyo Dr. Phone niyo tugiye gukandaho duhitemo. Maze gukandaho rero murareba Dr. Phones niyo ije aho ngo mu nguni niyo itukandaho nubundi ukaza handitse manage your account ahangaha ugakandaho. So iyo maze gukandaho rero murareba tugeje ahangaha ukanda handitse search ngiye gusakamo ngiye gushakamo ijambo ryitwa ngo contacts murabireba iryo noneho gusachinga telefone ishobora gusachingira kuraka cyangwa se ahepfu ngenda sachingira ahepfu anse ngo go meze
So umaze gusacinga abakoresponda bagiye kuza muri hangana nimero ngiye kuzegeza hirya kubw'umutekano wazo ndetse muziko na YouTube itagiye yemera kwerekana inamba z'abantu dore ngizo nimero mwabibonye ndi kuzerekana igice. So urebye hepfo ayose na amazina y'aba contacts badashobora kuzabura igihe cyose ira email nyifite n'igihe ifite password yayo bora nubwo telefone yatakara kandi gitangaje nuko no muri computer yongeye muri computer mba mbareba nkaho harimo SIM card. It's okay. Noneho ubu ni uburyo bwa rubwa mbere bwo kuba wabona bari aba contacts washyize ahantu hariye. Ubundi buryo bwa kabiri rero ujya kuri email apo ingiye murayibona iyi ujyaho amara kujyaho ukajya hangaho ugashyiraho ya account washyizemo aba contacts ningi Dr. Phones maze kuyikanda rero uraza nkuko bisanzwe ukajya kuri ubu burongo butatu ukamanuka hepfo ukajya ahantu handitse ngo settings ngaha yumaze kugera handitse settings uhitamo ya email ni Dr. Phone ndagiye murayibuka yumaze kuyitamo ukandaho none ubwo niyo tugiye gusettinga ukamanuka hepfo tujyane intambwe kuyindi muranyihanganira sa nuwabyihutishije batwara nk'ababimenyeye noneho nubundi ugakanda hano kuri manage your account uhinguka hahandi mbere twageze ubwo nubundi buryo bwa kabiri noneho rero tukajya nubundi buryo bwa gatatu bwo gukanda ahangaha ukaza kuri iri jambo contacts ahangaha rero tugeze muri email dukanda ku star butatu tumaze gukanda turamanuka tujya kuri contacts ubwo ndi kukwereka inzira nyinshi kugira ngo uzahitemo maze ukanda kuri contacts bahita baguhingutsa kuri Play Store bampinguciye kuri Play Store banyereka app ishinzwe ibyo yitwa contacts RRS ivugitse ngo uyi downloadinze nayo irakora ariko biba byiza uyu uyi downloadinze warabanje kujya ubika ba contacts nkuko nabikweretse kuri email noneho uzayi downloading unyure muri nzira kugira ngo utazashyiramo iyi gicupuri nangwa se itari original so ubwo murarebe isaba 7 mega kwe 0 ukandaho ukayashyiramo tujyane ntambwe ku yindi murareba nisina nayishyiramo kugira ngo mbibereke uko bigenda neza akantu kukandi ikijyamo rero ndabiyimbutsa gukora subscribe nabwiye ko nta kintu buhombye rwose ahubwo ubu nteye umwete kuko nuntera umwete nzakomeza kukwigisha twinshi nzi kuko uko ibihe bihe ibindi tugenda twunguka ubumenyi bushyashya abantu baba bataramenya tukagenda tubibafashamo ubwo rero uko zisubscribe ubu inyungu kuri twe ndetse no kuri wowe ngo inyungu kuri nge nuko bituma mbona ko abantu bakurikirana ibintu byanjye kandi babikunze ahamya ko burya nyuma y'igihe kirekire runaka bishobora kuzabyara inyungu ariko kandi n'abakoze subscribe bigusigamo ubumenyi bwa bundi uzigisha n'abandi kandi kibanze no bumenyi burya iyo utazi ikintu barakubeshya ukanda kuri open tugiye guhita tubageraho noneho harakagaje amakubaza ngo allow don't allow ukanda kuri akambere kandi ngo allow nangwa se emera so imaze ukandaho ba contacts bose mwababonye ngabo abonye it's fine noneho rero burya kwirirwa ubura abantu bawe ukabura ba contacts akenshi nawe wabigizemo uruhare tuzongere kubabura kuko nimba hari ikintu kibabaza no kubura abantu bawe birababaza cyane so nani bagiye kubereka kandi kantu I'm sorry noneho hari igihe baba bafutikanye burundu ushaka kubagarura nubundi ukandaho ngaho kuri email murabibona njye abaharinzwe cyane ugakanda hano kuri ubudomo ukagaruka kandi kuri reka turebe ukagaruka kuri ya app yacu contacts mwibuke twayishyizemo noneho ukongera ukanda kuri ubudomo butatu mwibuke twamaze gushyiramo ya app ubudomo butatu bakubaza account accounting iri irimo noneho uza hano hepfo ukaza kuri fix and manage anga fix and manage aho fix and manage hari ikijambo bita restore contacts garura aba contacts bawe mu kinyarwanda rwose mumfashe muri comment kumbwira uko nabita niba ari umuhamagara niba ari iki maze kukibagira kandi kuri contacts maze ukanda kuri contacts barakubwira yuko ushyiraho account yo kuba babagarura aho ngaho so na ukandaho bahita bagusaba password yishyizemo ako kanya bagaruka hatabayeho gutindiganya okay rero murakoze cyane
tuzasubira. Bye.